wifurije gukomeza kugubwa neza nyakugira imana muvandimwe komeza ugira amahoro n'amahirwe kandi imana ikomeze ibane nawe ndetse ikurinde muri byose iguhe kuronka byinshi bitandukanye kugira ngo imirimo yawe yose ihabwe umugisha na nyagasani reka tukugeze inkuru nyinshi zigiye zitandukanye ziri kuba ku mpande zose zisi cyane by'umwihariko inkuru zitangaje inkuru z'ibintu bidasanzwe tujye guhera ku nkuru y'umukecuru warongoye wakingiranwe n'umwana yareze ubwo byanga bikunda uwarongoye ni umukecuru arongora ako kana kagahungu kuko nitwavuga ngo kagahungu karamurongoye akaruta akarusha ubushobozi akarusha buri kimwe cyose ahubwo umukecuru yisazuye neza cyane noneho tuze kugera mu Butaliyani naho turebe ikintu gitangaje ukuntu hari kuboneka inzu igurwa idolari rimwe amafaranga ari hafi cyangwa ari hasi y'amafaranga igihumbi cy'u Rwanda inoti y'igihumbi musanzwe muzi umuntu agenda akagura umugati si ibyo gusa kandi turaza no kugera mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika turebe ukuntu muri Atlanta hari umuyobozi w'igipolisi weguye nyuma y'uko habayeho kuraswa kumwirabura nyuma y'urupfu rwa George Floyd bifurije gukomeza kugubwa neza reka bageze inkuru zirambuye Iyi nkuru nk'uko tuyikesha ikinyamakuru Fiesta 250 irakomeza igira iti umukecuru washyingiranwe n'umusore yareze imyaka 41 akomeje kuvugisha benshi uyu mukecuru n'uyu mwana abereye nyirakuru wo muri Sofi Samantra muri Indonesia bahuye mu mwaka ushize uyu mukecuru ahita yiyemeza kumurera Ubukwe bw'aba bombi bwabereye muri aka gace aba bombi batuyemo nyuma yaho uyu mukecuru atoraguye uyu musore mu mwaka ushize akiyemeza kujya kumurera no kumutegurira kumubera umugabo Madame Mbah ufite abandi bakobwa batatu arera ariko atarabe yatangaje ko atareze uyu muhungu agamije kugira ngo azashyingiranwe nawe uyu mukecuru yavuze ko yatunguwe cyane ubwo uyu mwana yateraga ivi akamusaba ko yamubera umugore yagize ati naratunguwe ubwo yambwiraga ko ashaka ko mubera umugore amafoto yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga yagaragaje aba bombi bari guseka ndetse bafatanye ibiganza umukecuru avuga ko uyu musore yishyuye inkwano y'amafaranga y'u Rwanda 600,000 gusa mbere y'ubukwe uyu numwe mu migenzo imenyerewe mu bukwe bw'abayisilamu muri Indonesia aho umukwe cyangwa se w'umusore aha impano y'amafaranga cyangwa ikindi kintu umugeni nk'inkwano Ardi Nambah ntabwo aribo banya Indonesia ba mbere bashyingiranwe nyamara barutana cyane mu myaka munangiriro z'uyu mwaka umusaza w'imyaka 100 yashyingiranwe n'umukobwa w'imyaka 20 ni ukuvuga ko yaramurusha imyaka 80 yose uyu musaza witwa Kate yarwanye mu ntambara y'abakoloni b'Abaholandi yabaye mu kinyejana gishize amakuru avuga ko uyu musaza yakoye uyu mukobwa 279,000 by'amafaranga y'u Rwanda ngo kuko byagenze iki gihe harimo kubaho utuntu twinshi tw'udukoryo ariko icya mbere n'urukundo rukomeza rwogere tugere mu Butaliyani hamwe n'ikinyamakuru igihe.com Ubutaliyani umudugudu washyizwe ku isoko aho inzu imwe igurishwa idolari rimwe inzu zo mu mudugudu wa Sinkefrond uherereye mu majyepfo y'agace ka Calabria mu Butaliyani zashyizwe ku isoko aho imwe igura idolari rimwe hafi amafaranga 1,000 y'u Rwanda ariko uguze akayivugurura uyu mudugudu abayobozi bavuga ko utarangwamo coronavirus wari utangiye gushyiramo abantu ku buryo hari inzu nyinshi zidatuwe kandi zangiritse uwemererwa kugura inzu muri uwo mudugudu agomba no kubanza kwerekana uko azayivugurura Meya Michel Konia yavuze ko uwo mwanzuro wo kugurisha inzu ku giciro gito ugamije gushishikariza abantu kugaruka gutura ako gace kabaye itongo yagize ati
gushakisha abantu bashya batura muri ziriya nzu zatawe ni imwe muri gahunda dufite twise Operation Vyut natangije yo gusana ibyangiritse n'ibice by'umujyi wacu bitangiye gutakara Meya Konya yavuze ko yavukiye mu Budage aho ababyeyi be bari mukiye nyuma yo kubona umujyi wabo ubujyo ukomeje gusenyuka yiyemeje kugarukamo ati abantu benshi bamaze kwimuka hano bagasiga inzu zambaye ubusa ntabwo twakwemera ko umujyi wacu zima burundu ugura inzu muri uwo mudugudu yishyura idolari rimwe ariko akishyura amafaranga y'ingwate y'umwaka ungana n'amadolari 280 uwaguze inzu nayivugurure mu gihe cy'imyaka itatu azahanishwa amande ashobora kugera ku madolari 2,472,470 ngizi nzu murazibona yuko zagiye zisenyagurika rwose bigaragara ko ari amatongo zirashaje ku buryo buhagije ariko igihumbi ni amafaranga wana sitaraho igihumbi ni amafaranga watakara cyangwa wakibwa ntubabare ku buryo rwose aha ngaha wagenda ukahagura ubundi ukavugurura ukitungira inzu mu gihugu cyo mu Butaliyani dukomeje n'izindi nkuru reka tugere ku nkuru yo muri Atlanta Atlanta umuyobozi wa polisi yeguye nyuma y'uko umwirabura yishwe arashwe umuyobozi wa polisi mu mujyi wa Atlanta muri leta ya Georgia yeguye ku mirimo ye nyuma y'uko umupolisi arashe umugabo ufite inkomoko muri Afrika wari wasinziriye mu modoka mu marembo ya restaurant Richard Brock w'imyaka 27 yarashwe n'umupolisi ku mugoroba wo ku wa gatanu umuyobozi wa polisi muri uwo mujyi Erika Shield yahise yandika yegura ku mirimo ye ni mu gihe abigaragambya bigabije imihanda ya Atlanta bamagana urupfu rwa Brooks mu ijoro ryo ku wa gatatu abigaragambya bafunze imihanda minini ndetse restaurant iraho Brooks yarasiwe barayitwika hashize ibyumweru bitatu mu gihugu hari kuba imyigaragambyo ikomeye aho abaturage bamagana ubugizi bwa nabi bw'abapolisi nyuma y'urupfu rwa George Floyd wishwe n'umupolisi mu mujyi wa Minneapolis Brooks yishwe nyuma yaho agaragaye yasinziriye mu modoka hanyuma abantu baraho bagahamagara polisi kuko yari yafunze inzira imodoka zanyuragamo polisi yarahageze ishaka kumuta muri yombi arayirwanya ndetse agerageza kwiruka niko guhita bamurasa amasasu atatu nawe ahita yitaba imana uko niko byagenze ariko bagakwiye gukora ibishoboka byose kuko babazi imyirondoro y'umuntu ku buryo bareka kumwica ahubwo bakamukurikirana reka turebe ku kinyamakuru nanone cyitwa bwiza.com turebe imyigaragambyo y'abapolisi mu Bufaransa abapolisi bajugunye amapingu bamagana irondaruhu bavugwaho abapolisi bo mu Bufaransa bajugunye amapingu bajya mu mihanda mu murwa mukuru wa Paris bamagana abavuga ko nta tandukaniro ry'igipolisi cy'u Bufaransa n'icyabo muri leta ya Minnesota muri leta zunze ubumwe za Amerika ku kijyanye n'irondaruhu abapolisi bazabiranijwe n'agahinda kuwa gatanu w'iki cyumweru bikwiza imihanda batwaye imodoka zigenda ku murongo zimanuka mu gace karimo inyubako y'ibiro bya perezida bya Campus Elysee rwagati mu murwa mukuru w'i Paris ari nako bavuza urusaku rw'amahoni nyuma yaho minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Christophe Castaigne aciye uburyo bwo gufata mu ijosi abakekwaho ibyaha mu gihe bambikwa amapingu abapolisi ntibishimiye iki cyemezo uyu mutegetsi yafashe kuwa mbere nyuma y'imyigaragambyo yakurikiye urupfu rw'umwirabura George Floyd muri leta zunze ubumwe za Amerika uyu mwanzuro minisitiri Castaigne yawufashe nyuma y'imyigaragambyo yari iri muri iki gihugu ikorwa n'abashinja igipolisi gukoresha uburyo nk'ubwa polisi ya Minneapolis mu gufata abimukira biganjemo abirabura abigaragambya mu Bufaransa batijwe umurindi n'imyigaragambyo yari ikaze muri leta zitandukanye za Amerika nabo baboneraho kwibuka Traore umufaransa ukomoka muri Afrika wapfiriye mu gikorwa cya polisi muri 2016 afite imyaka 24 y'amavuko
kubera imyigaragambyo y'impirimbanyi zirwanya irondaruhu iteganyijwe muri uku kwezi. Polisi y'i Paris yaburiye abantu ko amaduka n'ibindi ibikorwa by'ubucuruzi muri ako gace bikwiye gufunga ndetse bagapfuka amadirishya byo kuyarinda kuko hashobora kongera kubaho ubushyamirane. Abapolisi ku wa kane w'iki cyumweru bakomeje imyigaragambyo yo kujugunya amapingu mu mijyi itandukanye nka Paris, Mie, Rennes, Bordeaux, Toulouse ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Mushimiye ko abanye natwe. Komeza ugira amahoro n'amahirwe, komeza ugira imbaraga n'ubugingo. Turagukunda cyane.